umuntu ufite imana mu mutima ntiyorarana abandi ku ijoro. Usukore muzamura ku ijoro ngo runaka ngo kwera ngo runaka ngo kwa runaka ngo baguze imodoka ngo kwa runaka ngo baguze inzu ngo ntibazongerana amahoro. Uretse kwikora umutwayo wawe. Uwo mutwayo uje kwishira ukumbe kuzakunuki. Umwana runaka afite ubukwe ngo nzogerageza ukuntu bose nshoboye ngo mbwice. None te n'ubwica ntazoshaka iwawe. Tazosha umwana wafashe diplome ngo nawe ntazoyikoresha. Yebureka nyawo. Reka mwaturaho ibyiza nawe bazokwatura ibyiza. Niwiga kwatura neza nawe Yesu azokubwira neza. Hari abantu bashinzwe kwatura abantu kandi uburozi ntabwo ari ibihuru gusa. Uburozi ntabwo ari uducupa gusa. Uburozi ntabwo ari ukusha muri Tanzania cyangwa se Nigeria. Uburozi nakana. Urubyiruko ndibaza iki ni icumuro cya gatatu tugiye mu cya kane dusoza gahunda yacu, ariko tibizorangira nga n'ubundi tuzakomeza tugaruke tubane. So kuvuga ngo nico cya nyuma. Ikindi Imana idushoboza tuzoguma tubane. Gusa kwarogira gusa ngo tubane dusenga twumva ijambo ry'Imana. Sema haleluya. Haleluya. Abonzi nabo ntazi mbaye kaze mu ijambo ry'Imana minota mike ngiye gufata transpose, ariko nabaza mfata transpose nasomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abami ba kabiri ibice 4 murongo wa mbere. Umuntu uri tayari kandi mu mutaraba tayari no soma je nyine na mahoro. Abami ba kabiri ibice 4 mucara nafate senti neza tuza gukorana kuko burije kandi ndabwiriza ndi guhudumiye ni kumwuka mbaye kebuke inota itarenze bingahe nzo basoje. Bibiliya uvuga ngo bukeye umugore umwe wo mu bagore abahanuzi asanga Elisa aramutakambira ati umugaragu wawe ari we mugabo wanje yarapfuye. Uziko uwo mugaragu wawe yubahaga Uwiteka, none umwishuza araje arashaka kujana abana banje bombi ngo abagire imbatazi. Kabiri Elisa aramusubiza ati none se kugire nte? Mbwira nimba hari ico ufite muhira iwawe. Nawe ati umuja wawe ntaco mfite imuhira keretse agerezo kutuvuta. Aramubwira ati genda utira ibintu birimo ubusa ubaturanyi bawe bose, ariko tutire biki, maze winjirane mu nzu n'abana bawe ukingi utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose. Ikintu cyose uko cyuzuye ukubike. Asemeni haleluya. Amen. Nuko amusigaho yinjirana n'abana be mu nzu arakinga, bamuzanira ibyo bintu asukamo. Nuko ibyo bintu bimaze kuzura abwira umuhungu we ati ongera unzanire ikindi kintu. Nawe aramusubiza ati nta kindi gisigaye. Uwo mwanya amavuta arorera kuza. Hanyuma asanga uwo muntu w'Imana aramubwira nawe ati genda ugurishe ayo mavuta wishure umwenda wawe asigaye agutungane n'abana bawe. Semeni haleluya. Amen. Ngiye kuzina bukeya nindangiza mbwirize turaganira muri vuga ngo kugisha Imana inama. Kugisha Imana inama. Kugisha Imana inama. Gusaba Imana ibitekerezo. Gusaba Imana ubwenge. Mawazo. Gusaba Imana icyo wokora. Nako kandi tubwirisha sinzi uko bivuze neza. Kugisha Imana inama. Niryo jambo tuganira minota mikeya. None mashana acuranga bukeya niturangiza n'iteka rikore.
none sazivuga ngo yari afite inzungu iri mu rupangu ngo yumva umuntu arakomanze haravuga ngo si uwo muntu ninde abana buri iteka ryose ibibazo bikanga waje kugura portail ngo akana kari kwanga ngo kararunguruka ngo kabona n'umugabo ngo munini ngo ufite diplomate iyo ni commentaire ngo kana ngo kabwanya ati ma hano haje umugabo kandi umugabo mbonye n'umugabo munini kandi afite diplomate asa neza none ga umubwiye ahari wenda papa amaze gufa hari ikintu yabaje kutumarira hari ikintu papa yaba yarakoze aje kugira ngo twituri neza papa none ga ibyo bintu nashika hano bamubwira ko papa amaze gufa ijambo rya mbere twamwaga amata ubu ntayo tukimwa papa yarafuye ijambo rya kabiri twarigaga ku ishuri ubundi tukiciga tusigaye tuja guhakwa ijambo rya gatatu umubwire ko amahuzu yashize abana bamara kurungira nyina nawe arahaguruka arakurungira avuga amagambo menshi samani amen samani haleluya haleluya samani haleluya haleluya ngo barakurungira ngo baramwugura wa mugabo ngo arasa ngo yinjiye yicaye ngo baza umugore amuga ngo se ni amahoro ngo ni amahoro cyane nyakwigendera amaze gufa n'ibiki byasigaye bibambwira amakuru mbwira mpuruya ngo umugore arahaguruka amubwira amakuru ariko ati nyakwigendera amaze gufa yafanye n'ibintu birashira none nta kindi kintu dufite usibye gusa tuno twana twanje twombe nta kindi iyo ngiye kugerageza ngo bafungure no kurinda kuja guhingiriza par jour kabona igikombe c'ifu bakakimba cyangwa kaje kumesera abantu bakangira neza kaza nkagaburira abantu cyo nta kindi ati none kumuga yafuye mu mwenda wanje none kurumva ari kiwonyishura kandi naje ndafite gusiga amafaranga yaje umwenda wanje nitegeko tegerezo kugenda unyishuye mani tubabarire mufakazi arafakaye ugeretse kuvuga ngo ntutata kwishuye urumva izo bintu gute wamaga bati tigikunda ndagenda ntwaye amafaranga kandi niba nta mafaranga ufite ndagenda tuno twana tubiri twawe tuje kuba utubata twawe tubudukozi igihe bazishurira ideni bazotaha nyina atari kugwe utwara bano bana ndarya ndakinga ndazuka ndamera gute ariko umugore wuzuye umwuka wera umugore we warataranye umugore wari ufite umutima uri mu Imana yumvaga atahandi hantu yo kwirukira abantu benshi hari igihe tugira ibibazo hari igihe tugira intambara aho kugira ngo wegere Imana ukegera abantu kandi rimwe n'rimwe bagiye wegereye ukagira ngo bagiye kurangiza ikibazo ahubwo ugasanga nibo bagiteye zoba byiza bene data nimwegere Yesu nimwegere Yesu mugisha Imana inama uzi ukora ikintu ubwira Imana ngo Mana ngiye gukora ino projet none ubyumva gute ndi kumwe nawe cyangwa ndeke nuje gufata urugendo ubwira Imana ngo Mana none ko ngiye kugenda kandi abadayimoni baza bitanga abagenzi kurazumva gute ubibona gute Imana ivuga ngo reka cyangwa genda Imana izivuga hari igitazi kurashijwe ukayumvira mu mutima ukuva umutima kugira inama hari igitazi zangu ivuga mu mutima ukarota hari igitazi za mu nzozi ikaza gacha kundi muntu akakubwira ngo narendose mbona urugendo ufite mbona sigwize cyane bibirize tubwira ngo Herode mu munsi umwe acuje ibirori ngo ari guhimbaza afite anniversaire ngo hamagara abantu benshi baraza ngo bitaba ibirori z'umwami Herode ngo harimo abana b'abakobwa bari bazi gutamba ngo hazamo n'umukobwa wa Herodiya bose bakufasha we magakobwa ka Herodiya ngo karatamba abantu bose baranezerwa karatamba karasina Herode aranezerwa ngo aragahamagara abwira abantu ngo nimumpamagarire karagakobwa ka Herodiya umwana w'umukobwa ngo arazagara imbere ya Herode aravuga ngo umwana w'umukobwa ngo uranejeje saba icyo ushaka akana kavuga ati wombarira kaje kubaza mama akangira inama wombarira kaje kubaza mama inama Herode ati nta kibazo nushaka ndoga zibona ba jewe akampa president wa republika
ariko Solange ufarya no kwimana bakambaza ngo vuga muvugishe baragenda abwiranye kubera nyine umutima mubi inama mbi hari abantu baza kugira inama mbi hari abantu uza kugisha inama uzi ngo arakugira inama nziza akakugira inama yo kukwicisha ni inama mubwira ngo mukiva umwami wagusabuze ngo umusabe icyo ushaka ugenda umubwira ngo nkeneye umutwe wa Yohana umutwe wa Yohana kandi ngo nkeneye kumbe kwisiniye umutwe wa Yohana hari abantu benshi barimo kugisha inama abandi bantu ababwira ngo basabe ibintu bahe ibintu byiza bagasaba umutwe wa Yohana kandi umutwe wa Yohana ntacyo uzokumara usibye kubora no kunuka ntacyo wakumarira umutwe wa Yohana ntacyo wakumarira nta na kimwe usibye gusa kukunukira byaba byiza wogisha Imana inama kuko Imana nizitanga inama nziza Imana ndiyo Yesu ndiyo gushuka ndiyo Yesu ndiyo guhanana abantu ni beza nta ubanga kandi bazotanga inama nziza ariko hari bamwe basabagera bakaba abantu ariko Imana ntizihinduka uko yari n'ubundi kwiyo uko yari kera n'ubundi kwiyo fuka musenga iga gusenga kandi nta nzatubariza Imana inama ni mu masengesho ni mu ijambo ryayo ntahandi tuzaduhurira n'Imana iyo dusenze Imana izi kubwira ngo kino kintu kirakunda iyo usomye ijambo ry'Imana udusanga ijambo riguhumuriza ikakubwira ngo kora kino nta kintu kwisi kiba kwisi iza gitanga inama nziza kisengesho no gusoma ijambo ry'Imana ariko abantu benshi ntibagikunda inama y'Imana bitaye ku nama z'abantu iga kugisha Imana inama iga kwicaza Imana muze mwicarana n'Imana mukorana ikiganiro kandi nta nso twicarana n'Imana iyo dusenze tuganira n'Imana iyo dusoma ijambo ry'Imana tuganira n'Imana haleluya twavuga ngo haleluya haleluya abantu bose ntibatwikunda hari abantu bikora imitwaye ba Yohana kwa musanga umuntu yikubaye wundi ugasanga umuntu afite umutima mubi kandi ntacu kwica umuntu bikumariye iki ugasanga umuntu yatwaye uwundi mu mutwe ntakiryama kubera abana ba runaka ntakiryama kubera ngo runaka yarakiza uwo muretse reka kwikora uwo ni umutwe wa Yohana wawe usaba iga nawe gusaba Imana ubwira Imana naje reba ukuntu wongirira Imana reba ukuntu naje wapasa haleluya iga guhamagara Imana uziwe ngo naje Mana wisha imvura iwanje naje keneye imvura ko yoga iwanje ureka kwikora imitwaye ureka ishari ntacu rimaze abantu benshi buzuranya za morogo mu mitima bashizemo abandi bantu kandi uwo mukura mwogira amahoro twarikoranye kusa kandi uwo tuba mwene se ufite ku mutwe woba amahoro abantu benshi bararusha bamusanga uranyikoreye ngororo ngo kofi ntacu nta usibuza gusa ku ruhande nta kintu kumarira kandi ukantwara uko kose jewe utabizi ukangirira ibisigo kwa muzango kofi ngiye yarafuye mwita yo kure taxi nikagonga igashira ngo yabusuma yewe gufa kwaje ntacu kumarira usibuza gusa kubona bona kumpeza ndi wonje ntakonge ndimuje muri firigo mushiremo umpe muzimana bashitse oya turu wo mwene ukitwa cyana ntacu cyo kumarira saba Imana kugira inama nziza ugasanga umucyane wandi kudutere kuravuga Imana nawe utari bazi bakuvuga cyo kubana n'abandi mu nshuti za bamwe n'ubona umuntu mwicanye azavuga abandi cyane ako gatero ukirukanka umuntu ni mubi so umuntu mwiza uza wiruka uwo so umuntu wo gutega amatwi n'ubona umuntu muri cyane ntagira uwo azashima iwe gusa n'umunyabwenge azamuga yewe nta wihagije umuntu ukabuza gusaka birata ngo ni jewe ngo yatangira ngo abarafuye we iyo haba Imana yarashatse ubundi bicisha twavuga ngo amen reka kwikubita nta ushoboye mwiza shobozwa n'Imana twese ngero agatangira ngo umunsi ngo abana be ngo bari bagiye gushirayo ntibari gushira Imana ifite ukundi ari kubigenza nimubye kugisha Imana inama nubona ngwaye mbere na mbere ukora ibindi bintu zose uzubwira Imana ngo Mana
fasha muri kino kigeragezo ndimo. Nimba ukenye igakugisha inama Imana uyibwira ngo Mana ndakenye buno bukene nta wundi wobunkuraho usibye wewe. Nimba ufite ingwara yakugoye, nimba ufite igeregezo cyakugoye, fuka mubwira Imana, reka kwisebza, reka kusha mu tugende wamiriza mu ibarabara. Hari Imana yaduhamagariye yaravuze ngo nimutegwa n'ibyago n'amakuba, n'ingwara zikomakomeye, n'intambara zikaba, ngo mukaza mu nzu y'itiri izina ryaje, ngo naje nzobumva ndi Imana. Kwa ngo haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa ngo haleluya. Haleluya. Tahandi twadura n'Imana ni hano. Ni ndahiro yahiri. Ico cicari Imana yabwiye Salomo umunsi yuzuza ingoro y'Imana. Yari Imana yarabwiye ngo Salomo nimutegwa nazamugiga niba mukagira ibibazo bikomakomeye ngo mukaza mu nzu y'itiri izina ryaje, ngo naje nzobumva ndi Imana basubize. Tahandi twadura n'Imana ni hano. Tahandi Imana zitwumvira ni hano. Niba ushaka kugira ibitekerezo byiza, niba ushaka gutunga, niba ushaka kugira abana beza, niba ushaka kugira urugo rwiza, niba ushaka kugira amagambo meza, iga gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Amen. Nta muntu kwisi tuvuga neza nk'umukristo. Bana bantu bazabindi byacu gusa umuntu wese wabatijwe, bizabindi ngo baruna, umuntu wese ufite Yesu Kristo n'ukuri, umuntu ufite Imana neza, ufite igitaramo tiyovuga abandi na. Umuntu ufite Imana umutima tiyorarara abandi kwijoro. Usibara muzamura kwijoro ngo runaka ngo kwera ngo runaka ngo kwa runaka ngo baguze imodoka ngo kwa runaka ngo baguze inzu ngo ntibazongerana amahoro. Uretse kwikora umutwayo wawe. Uwo mutwayo uje kwishira ukumbe kuzakunuki. Umwana runaka afite ubukwe ngo nzogerageza ukuntu bose nshoboye ngo mbwice. None te n'ubwica ntazoshaka iwawe. Ntazoshaka yafashe diplome ngo nawe ntazoyikoresha. Ureka nyawo. Reka mwaturaho ibyiza nawe bazokwatura ibyiza. Niwiga kwatura neza nawe Yesu azokubwira neza. Hari abantu bashinzwe kwatura abantu kandi uburozi ntabwo ari ibihuru gusa. Uburozi usa ntabwo ari uducupa gusa. Uburozi ntabwo ari ukusha muri Tanzania cyangwa sa Nigeria. Uburozi ni akantu. Bivuze nawe uburozi. Chuangira gato kuvangiye kurangiza amaze tutarame sigaje iminota 5 gusa. Kubera ko barazi ko usugiye kugeraho byisi. Hari gere bana ni mwazabyitambye kakubwira inama mbi. Ariko Yesu ntaza tugira inama. Yesu atanga inama nziza. Yesu azavuga amagambo y'uruzi imitima. Yesu yakugira inama buto aza kubwira ijambo ritandukanye n'iryaso. Abantu benshi bafire mu bintu batazi n'inama mbi bagiriwe. Abantu benshi bari mu kuroga n'inama mbi bari mu kubagira. Umuntu akaza akakubwira ngo kakona gahuru ngo kazokurindira abana ngo kazokurindira imitungo, nta bihuru bizabirinda abana, nta mihuru bizabirinda imitungo usibye Yesu. Agashara. Samana haleluya. Haleluya. Yesu niwo murinzi ukuri. Dawudi yaravuze ngo yabo Uwiteka atabera amaso umudugudu ngo abarinzi babera amaso gusa. Imana itakubera amaso, abiswita ko bikwera amaso n'ubusa. Reka mabwire bene data nimwige kugisha inama Imana. Mwongere kandi mwicare kugakeka. Mwongere kandi mwicare ku kirago musenge. Mwongere kandi mwicare mutunga amatoroshi. Musome ijambo ry'Imana. Dufite kataloge Yesu yaduhaye, dufite ibyanditswe birimo ibintu byose, masengesho harimo ibintu byose. Niyo cyo kuganira n'Imana, niyo cyo twadurukira imitima. N'Imana izitangira amareferation, Imana ikagwishura ibintu, Imana ikakugira inama nziza aho rugiye guteshuka.
Imana ikakugaruka ikakubwira ngo garuka mwana wanje kugira ngo uca muri nozira nuca muri nozira uzohuruka ariko warugiye guca n'inzira ntizi iraheka garuka ucyaba Imana ikaducisha mu nzira nziza kandi ziri Imana yaducishije twa dusanga rimwe na rimwe ari yo nzira nyakuri twa dusanga rero twagakwiriye guca aho abantu batubwiye duca rimwe na rimwe azaheka n'ibiheka n'amanestezi cyane urahabona ifaranga Imana cyano nubwo bigoye ariko yewe uzohabona byinshi iby'Imana bizabitangira birura uko bikomeza kugenda bikagenda biryoha ibya Satani bizabitangira biryoshe uko bikomeza kugenda bikagenda birura bikarangira turize sema amen Amen. Satani gitangaza uzugushika gutya kwa Satani tubona abandi bose bano bazamwe inzoga za fraud nta mumwe urari inzoga muzorebe nta mumwe urari inzoga nta mumwe witabo urari tamu witabo n'umusazi hari wacu kuri kadepe tugira umusazi azayicara kwibarara ukabona umugabo w'umuviyayi umeze neza akamwitabi akasingiriza wa musazi system Satani Kaini. cyangwa umusazi nimbe ya witabi ukabona umuntu w'umuviyayi akaza kumukongereza kandi gitangaza Satani nta muntu witabi urari itabi ariko umuntu usenga rimwe na rimwe uzuburara kandi nta kibi abantu bakuzi ukaburara mwene sahani ukabona n'umuntu ugati naje ntiza manyureho ukabona umuntu ugweza ngo manyure ku mutsima ukambara ubusa buzuranya amahuzo bigatangira bibiza Yesu bikarangira biryoshe ibya Satani bigatangira biryoshe bikarangira bibishe tangiye egera umwami Yesu akugira inama kandi mukirambi wegera Imana kuko Imana ikugira inama izo kugira inama nziza kandi zokugeza kure ijambo ry'Imana tuganze Amen. Sema haleluya Haleluya, haleluya. tugiye gutarama muhaguruke dutarame tabindi tugiye gutarama munota muhaguruke none ga abashoboye watu umuntu tudashoboye haguruke akakwirirwa gora hano kuri podium ugumaho ngaho tukabwe tugiye gutarama iminota myinshi mikeya dusigaje iminota itari myinshi cyane ariko muri iyo ngiyo dufite tugiye kwatsura hano cyo dusengera imitwaro hano cyo dusengera abagwayi hano cyo dukora ibintu zose Imana ikatugira neza niyo mu murimi wacu tugiye guhinga nimba ufite ikikugoye hano sanzwe afite hano bagira kanisa rinini uzugenda nimba ufite isi zo kuvuga ikibazo ufite uzugenda inyuma ufukamira ibwira Imana ngo Mana ndeba cyane hari ikibazo umuntu azagira uzutinya no kubwira abandi hari ikibazo umuntu azagira uwobwira abandi bagasanga baguseka ariko hanga niwo heza kugira ngo tubwire Imana wiherereye ushiriya mu nguni niwumva kikuremerereye ukizana dufatikanye umwe atere haleluya uwundi asenge uwundi avuga ijambo ry'Imana iyo tubihujije cyakindi kizagishira imbaraga sema haleluya Haleluya, haleluya. hano cyo dufatikanye hano cyo dukubitiraniramo urusha akaruhuka kubera ko natitwa mu nzu y'Imana none ugiye gucuranga turangiza kumadudumiya batuzanira intebe ikira hano hari abantu bafite imitwaro itandukanye wizera uwo kwandika agapapuro kagatereka hano muri kwa gutarama Imana igasubiza wozana umwenda wozana ikirato wozana ikintu cyose ubwira Imana ngo Mana uwo kwicara hano Imana ikagira neza ikagutabara nta womenya isaha y'Imana twebwe icyo dushinzwe gusa Dio. tukabwira Imana tukayihamagara nayo igakora Swahili. turanga papa turanga Imana yacu umugendabihe imenya byose bitarabaho kandi bigerera umuntu wese ibimugiye mu gihe cyayo kandi bigerera umuntu wese ibimugiye mu gihe cyayo Imana yacu
umugaragiye bimenya byose ibitarabaho kabigenera umuntu wese ibimukwiye ugiye cyaho kabigenera umuntu wese ibimukwiye ugiye cyaho kabigenera umuntu wese ibimukwiye ugiye cyaho Imana yacu umugaragiye bimenya byose ibitarabaho kabigenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyabyo
ntugaze ucuranga wunamye gusa uzuye bana twebwe abangabo bareke baraho abo ngabo sema haleluya ureba bari imbere tuyamutumira kandi ni gahunda tugiye gukora iyo namuze hari gahunda tugiye gukora ni Imana gusa ariko ko ndumva ni hawe to sinoyireka abandi batwogeza sasa handa wewe haripepo baza telecommanding kuntu baza kandira ngabi telecommande ntabwo ari telecommande kabashuri kitanga baraseri ntabwo ari telecommande Hallelujah. Yes. nukuvuga rukuntu kizashaka muri danger Yes. tama danger ngabiri baza bakandiraho none bamwe bazana mandiko bamwandikira hano mu bitugu nako duhudumiye nawo macha ucurange nk'abantu ariko ari abantu bamwe barusha babuze na bakura amaguru mwari ariko mwafunguye cyangwa Patrick niba uko mwiri wano mwarushe ntawo bizi ariko none nawe ucurange neza macha tugiye gukurikirana pepo ahantu tugiye kuri gobotora ni Yesu none nawe ducurangira neza dukurikirana gahunda twumva Imana kuntu yo tugirira niturangiza dushima Imana samana haleluya Hallelujah, hallelujah. curanga ubuto bw'igitaramo Cura- curanga ubuto kuko wiga yandi ucurange ya mato tuzi curanga sasa maze twataka ucurange kuza